impamvu rero ryaje nkimara gupostinga iriya post nakiriye message z'umujama niba ndi ntago sindi buvuga izina rye uri muri leta z'umwe za America arambira ati abo bantu nange nakoranye nabo ariko ntabwo mubanze mutega amatwi umuntu ntabwo baruzuza uburyo twakoranye ntabwo baruzi ibisabwa ndangije mu gusubiza cita nari mfite message anyereka ko n'ikirego cye ngo yamaze ngo kugitambutsa uwo muntu ariko nyuma naje kwerekwa mu byumvenezi nyuma maze kwegera company maze kugisaba imbabazi nayo imaze konsaba imbabazi banyereka amakosa bankoreye nange maze kubereka yo nabakoreye banyeretse uburyo bwose bakoranye mu n'uwo mukiriye nza gusanga harimo gushaka kwitunira kuri company abantu nibo ngiye gusobanurira rero ukuntu mwamfashe ukuntu mwamfashe kiriya gihe mwese kamera nzajya ngenda gutya ukuntu mwamfashe na microphone hano zirari ukuntu mwamfashe muhite mubisimbuza uko mugiye kumfata abasanzwe bakurikirana ya showbiz hano bazi neza ko yaba Chita ndetse na Yago harimo akano muri press conference byagaragaye cyane ko banamuhaye na brand ya Chita ayanga kwigoresha kandi abandi bose barimo kuyikoresha turimo turavuga Chita ni PR wa company yawe Yago abaye brand ambassador wa company yawe ibi bintu uraza kuza kubihuza gute baraza kuza gukora na gute ibi bintu rero niba mwana bibonye ni byiza ahubwo ngiye nkabisobanura ko mwakagombye kuba mubibona uko bimeze byose ndagira ngo bafatanya bikorwa abanyamakuru muri hano tubanze dukomere Yago amashyi ku bikorwa by'indashyikirwa amaze kugeraho mu muziki tumukomere amashyi muri uyu mwanya rero nkuko yabibwiye yitwa uje kuvuka Emmanuel akaba ari we muyobozi w'ikigo cyitwa Marshall Real Estate Developers hano muri East Africa ariko by'umwihariko hano mu Rwanda cyane ko ifite amashami atandukanye ku isi harimo nayo muri iyi minsi tuzafungura mu bihugu birimo South Africa ndetse na West Africa na North ibyo wenda tuzatangaza mu minsi iri imbere nagira ngo umuyobozi mukuru w'ikigo adusobanurire ibijyanye n'uyu munsi hanyuma tuze gukurikizaho gahunda amasezerano arahari Yago ari businye ndetse n'umuyobozi ubwo ibijyanye ni byumvikanwe hagati y'impande zombi murabona ko byabaye companies murabona ko Yago afite manager we Safari nawe arahari hanyuma haze ko gahunda yo gusinya amasezerano n'ikibanza yemerewe nacyo kize gutangwa ku mugaragaro imbere y'itangazamakuru mwanya ni w'umuyobozi murakoze cyane imbere na mbere ndagira ngo mbanze nshimire Yago nk'umuhanzi ku giti cye nanashimire by'umwihariko itangazamakuru mwese muri hano mwagize neza kuza kugira ngo dufatikanye muri iki gikorwa nge nkuko nabibabwiye nitwa Emmanuel uje kuvuka nk'abandi umuyobozi w'i company kubw'ijambo mfashe no kugira ngo by'umwihariko ku munsi nk'uyu tumurike cyangwa se dushyikirize impano ya Gopondati nk'umuhanzi y'ikibanza twamwemereye ariko haniyongereho amasezerano mashya yo kuba ari brand ambassador wa Marshall Real Estate nk'umuhanzi ibi rero umuntu ashobora kwibaza ngo twashingiye kuki duhitamo ya Gopondati ni bimwe mu byo tureba mu ntego za Marshall Real Estate dushyize imbere cyane cyane guteza imbere urubyiruko guteza imbere ubushobozi bw'abatoya kugira ngo twubake ejo hazaza Yago rero n'umwe mu bahanzi bafite characters zigaragaza aho bavuye naho bageze uyu munsi mu gihe gishoboka gitoya kandi nanone mu bahanzi babirivinga mu mbaraga zabo mu gukora cyane no kuba societe mu byukuri imukurikira uyu munsi nivuga ngo kuri social media z'abahanzi Yago niba competitinga mu gukurikirwa cyane kuri social media ziwe zimwe na zimwe izi ni zimwe mu mpamvu nka company aya mahirwe tuvuga ngo
tuyabone mu gukorana nawe nawe yagire mu gukorana natwe ikindi kiri bukurikireho mu gutoza nanone umuco wo gufasha mu banyarwanda twahisemo nka yago kuba yaba brand ambassador w'ibikorwa dufite muri Marshall Estate byo gufasha abaturage batishoboye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda aho uyu munsi turi bumurike inyubako twubakiye umwe mu baturage batishoboye mu karere ka Bugesera abo bose tubahitamo tubifatikanyije n'inzego zitandukanye akarere ka Bugesera umurenge akagari icyo nacyo ni gikorwa ni kimwe mu bikorwa turi bumurike ariko nanone tumurikira abanyarwanda ese Marshall Estate trends cyangwa se ibidasanzwe ubudasa ifite itandukaniyeho n'andi makampani nubuhe ubu uyu munsi ibyo dukora bijyanye no kubaka kugurisha amazu kugurisha ibibanza ni ibintu biri common abanyarwanda bamaze kubimenya ariko nk'agashya k'umunsi umunyarwanda ashobora kwitega nuko ubu munsi ubu muri Marshall Estate dufite product yo kugurisha ibibanza umuntu akaba ashobora kwishyura muri installment sinzi niba abantu babyumva neza kugura ikibazo ukakishyura muri installment ni ukuvuga ko uyu munsi uraza muri Marshall Estate ugasinya contract tukaguha ikibanza niba ikibanza gihagaze miliyoni 5 ukishyura miliyoni 1 n'igice andi mafaranga asigaye ukazajya uyishyura mu gihe buri kwezi mu gihe cy'amezi 10 mu gihe cy'umwaka iyo rero ni product nshyashya ibayeho mu Rwanda ni muri rwa rwego twavuze ko dushaka guteza imbere urubyiruko abanyarwanda iyi ni product kenshi yagiye ibaho kuba umuntu ashobora kugura inzu cyangwa yagura ikibanza ariko akabicisha muri banki ugafata banki ukayiha mortgage icyo kintu giye kugura akaba ari kugurira ubwo butaka cyangwa inyubako muri Marshall Estate iyo rero iyo product uyu munsi turayilonchinze ku mugaragaro hari ama site tugiye gushyira hanze uhereye uyu munsi nyine abantu baraza kugenda babireba aho ushobora kuza kugura ikibanza ukakishyura mu byiciro hari indi product tumaranye iminsi nayo twagiye tuyivugaho iyi bibanza biri affordable aho kuva kuri miliyoni 2.8 ushobora kugura ikibanza iyi product yo irimo namahirwe kuba iyo umuntu aguze ikibanza ahabwa card ahabwa ikarita igaragaza ikibanza aguze na code imuranga nk'umukiriya iyo abantu bose baguze muri iyo site tuvuge niba harimo ibibanza 100 bamaze kugura hari ikibanza kimwe kiba gisigaye nimero 3 nuvuga ko ibibanza 101 2 ikibanza cya 3 ariyo nimero 3 iteka muri izo site kiba kigomba kuzatsindirwa n'umunyamahirwe umwe ababikurikiranye kuri Radio Rwanda barabibonye na kuri Chita Magic no kuri YouTube channel zacu ayo makadi y'abantu 100 baguze ibibanza turayafata tukayashyira mu mashini imashini ikayakaraga umuntu umwe upfutse mu isura agakuramo kadi imwe tukayishyira hejuru namba yatsinze mu bantu 100 baguze ibibanza uwo muntu abari umunyamahirwe watsindiye ikibanza muri iyo site ibi ni bimwe mu kongerera ubushobozi abantu bakeneye gutura twubaka u Rwanda rw'ejo hazaza ndashimira cyane inzego z'umutekano ndashimira leta y'u Rwanda ahari amahoro habi byiza ahari umutekano iterambere ririhuta niyo mpamvu ubona dukataje imbere mu iterambere dusigasira ibyagezweho kugira ngo nk'urubyiruko turebe target cyangwa se turebe future y'igihugu cyacu mu gihe kizaza ibindi kubijyanye n'itangazamakuru na abantu dukorana hafi na abantu bahora hafi ya Marshall Estate na abantu bazahora hafi ya brand ambassador wacu nka yago nk'umuhanzi mushya ugiye gusinyana natwe amasezerano ndabizeza ubufatanye ndabizeza gukorana bya hafi ubushize twatangaje ko tugiye gushyiraho site umunyamakuru azageza kuguramo ikibanza agahabwa ikibanza ku giciro gitandukanye n'icyundi muntu wari we wese ariko icyo gihe dufite ibyo tuzashingiraho komite yanyu nk'abanyamakuru dufite icyo tuzabasaba kugira ngo tugire proof igaragaza ko uwo muntu ari umunyamakuru koko tumukorere discount iyi discount nayibasobanura impamvu tuzayikora nuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi Marshall Estate bakeneye kandi nimwe mukora kwamamaza ibikorwa byacu bya buri munsi icyo rero discount dukora ni nk'iki kiguzi kuri service muduha ibyo rero hari n'izindi projects zihari abamotari ndabakangurira ko dufite motar estate aho tuzajya duhereza abamotari ibibanza bira affordable n'amazu ara affordable ku bushobozi bwabo kuko ni bamwe mu bantu twasanze bafite contribution ikishoboka cyangwa ikenewe mu byo dukora ni byinshi rero ubu ndibaza igikorwa twagitangira bari buze ko bafite ikibazo baraza kubona umwanya tubasobanurire murakoze Ko
tubarimbera kugira ngo namwe mukore gahunda yanyu. Mu gihe rero bari kwitegura hariya umunsi aragihawe ku mugaragaro nk'uko n'amasezerano abivuga icitanga uranye moza. Ubwo igikorwa gikurikiyeho nyuma yo gusinya amasezerano iki ni icyangombwa cy'ubutaka cy'ikibanza kibanza ni mu gihe wa Kigali mu kai karere gasabo dukoma amashyi guys. Guys. Ne muri gasaba. Abajije ni agaciro k'ikibanza na square meter gifite naho giherereye arabaza ubwo n'impamvu ya gatahawe inzu akaba hawe ikibanza aho wenda nsubije nuko muri event hemewe ikibanza ntabwo hemewe inzu ni nacyo aherewe hano ariko umuyobozi arakivugaho ikibazo cya kabiri wabajije yago impamvu yemeye kuba brand ambassador niba bidaturutse ku gitutu cy'ibyavuzwe kuri social media we yanditse icya gatatu arabaza icyo gikorwa cy'inzu amafaranga cyatwaye n'impamvu kampani yagiteguye. Brand ambassador impamvu witwa muhisemo nabivuzeho nabisobanuye hanyuma igihe asinye kuba brand ambassador ni igihe cy'amezi atatu angana n'igihembwe ariko avugururwa bitewe n'impamvu nkuko nabivuze yago n'umuhanzi munini kugira ngo uzamukonvenke asinye contract y'umwaka biragoye twe nka company nibyo twifuzaga ariko we kubera ibyo ateganya ashobora guteganya ko habamo challenges yongera niyo mpamvu twasinye contract y'imyaka itatu ariko muri iyo myaka itatu ibyo amezi atatu sorry muri ibyo tumugenera hariho uburyo bw'amafaranga ahoraho ku kwezi transport aho yajya mu bikorwa byose bya company nibyo twuzuzagaho akakanya n'amatike y'indege ndetse na accommodation mu gihe ibikorwa bya company byaba bigiye mu bindi bihugu dukoreramo kubijyanye n'icyo wabazaga cy'inzu tugiye kumurika agaciro yatwaye ibi byo ntabwo turi mu bitangaza akakanya kuko ni imibare yagiye ikorwa dufatikanyije n'inzego za z'umurenge wa Nyamata nibo babikurikiranaga twe twatangaga amafaranga akaba ari bo bakora ibyo bagomba gukora ibyo rero tuzabihuriza hamwe nabo
umuyindi launch izakorwa ya karere kuko akarere nako gafite gahunda yo kuzalaunchinga amazu yose yubatswe kuko ntabwo ari twibafatanya bikorwa gusa bubatse harimo na police n'izindi nzego ubwo byose bizatangarizwa rimwe ikindi waruvuzeho ni kukijyanye n'ikibanza nicyo twemeye muri show nk'impano twamugeneye navuze ko kiri mu karere ka Gasabo izindi detail buriya zireba uwahawe impano na management yiwe gusa iyo umuntu atanga impano ihwanye na standard zo wabazaga ahantu hashobora kubakwa kandi yarabisuye yabonye uko bimeze hari kindi nicyo navuze yago uyu munsi ni brand ikomeye kandi nini niyo mpamvu yanze ko aduha igihe kirekire gishobora gusubirwamo ibijyanye no kuba yakorana n'andi makampani hari clause irimo ibigena muri contrat igomba kubahirizwa buriya nibigera igihe nabyo nanone itangazamakuru muba muri hafi nk'umuhanzi ashobora kuzabisobanura nanone iyo tuvuga agaciro k'ikibanza akakanya ntabwo dushobora kubigaragaza hano ariko ikibanza muri Gasabo waha mu umuntu impano ni value iri hejuru ya miliyoni 20 yego cyo guhimba n'icyo guturwa yaka nibyo navugaga ko utaho umuntu impano ituje standard agomba kuba ari ahantu ho guturwa kuko no muhanzi ntabwo ari umuhinzi yego nanjye ibazo byanjye abyumvise ntabwo ndi bukoresha microphone nta kibazo ndavuga mu byumve ko nta ndwa ariho brand yanjye kandi nari ku brand so turasobanura impamvu nge rero first of all ndabanza gushimira ubuyobozi bwa Marshall Real Estate nshimire team yose nshimire iyi press conference kuba yateguwe namwe mbashimire itangazamakuru ndabashimiye cyane mwarakoze n'uyu munsi kandi muracyakora icya kabiri rero kubijyanye na n'ibibazo Janvier Dr. Nayubu kubibazo yarabajije njyewe niba ndi bubyite igitutu ntabwo ndi bubyite igitutu kubera ko yavuze ngo ese kuba brand ambassador cyaba ari igitutu naba narokeje cyangwa narateye kuri company ntabwo ariko bimeze company hari amakosa yakoze ariko nanjye hari amakosa nakoze hano niyo mpamvu nababwiye ngo nituze kujya kure y'ukuri tuze kubwiza abanyarwanda kuri kuko bino bintu byagiye byageze kure bamwe baravuga bati ntabwo yarakwiye kuzana ibijyanye n'ikibanza yahawe impano kuri social media tugira n'aba PR badusubije aribo bacita bituma nyine bigera kure cyane bamwe baravuga bati se ibi ni ibiki bamwe baravuga ngo ni prank ndagira ngo mbivugire imbere y'izi kamera zose ziri hano ni nyinshi ndimo ndazibona nta prank nimwe njya nkora abantu babyumve neza mbivugira aha umunsi nakoze prank nabwo nzavugane nabatayemo nzavuga ati nabatayemo aga prank ariko kuri ino nshuro nta prank ngiye ndategura ngiye nka yago ngo mvuge ngo ngiye gupranking abanyarwanda kubera ko ngiye abantu bankunda ntabwo nzi aho baherereye sinzi niba ari abasaza sinzi niba ari abakecuru sinzi niba ari urubyiruko sinzi n'ibyo bakora uretse kuba nkiri ikiganiro kuri Yago TV show abantu bakagenda bakakireba nkabona bakirebye ari benshi ariko mu by'ukuri ntabwo nzi ngo abo bantu baherereye niyo mpamvu nafashe umwanzuro uvuga ngo sinzigera mbabeshya kuko nimbabeshya nzaba ndimo kubeshya amarangamutima yabo niyo mpamvu nkeka ko abantu banjye kuri Yago TV show bari connected nanjye niyo mpamvu banshyizeho igitutu ahubwo ariho bakagira bati garuka mu biganiro garuka kuri Yago TV show tukubone kubera iki ntabwo njye ngira ibintu bya prank kabisa ibyo bintu mubimenye umunsi nayigize nshobora no kuzivamo ngiye nkahita mbarabura ati yari prank nkaba nkivamo njyewe nkivamo so rero nta prank yari irimo hari amakosa kampani yakoze nanjye hari amakosa nakoze ari nayo mpamvu nanjye mvuga ngo ndashimira kampani baranyegereye turaganira nk'abantu b'abagabo barambwira bati yago hari amakosa hari misunderstanding zabayemo hagati yacu na timu yawe ariko kandi ntabwo bikwiye kuduteranya nk'abantu b'abagabo siko bimeze abantu barashwana abantu bagirana ibibazo ariko kandi ntabwo kuguma muri line y'ikibazo ari byo bituma umuntu agera aho ashaka kugera niyo mpamvu twicaye na Real Estate turaganira mbasaba imbabazi
mubyumve neza ko nasabye imbabazi iyi company nabo banyereka amakosa bakoze nabo bansaba imbabazi twiyemeza gukorana mu buryo kugira ngo abanyarwanda babone ko nta kibazo kiri hagati yanjye na Marshall Real Estate ndetse kandi nta n'ikibazo kiri hagati ya company ye ndetse na Yago TV Show kubera iki kubera ko uko byamera kose gushyira hamwe byatugeza kure ugenje no gushwana kuba nashwana na Marshall wenda company ikabigenderamo ukagira reputation imbi ikagira izina ribi mu bantu kandi hari abantu bamaze guhabwa ibyabo neza ntabwo bivuze ko dukwiye kuguma muri uwo murongo nasabye imbabazi nka Yago TV Show nsabye imbabazi nka Yago Pondat nabo banyereka amakosa yabo kandi kuko nabo barayabonaga ko hari habayemo misunderstanding nabo baca bugufi dusaba imbabazi ni nayo mpamvu uyu munsi mutubonye hano kuri pano ku bijyanye noneho n'imikoranire ni nayo mpamvu nifuzaga kubanza kuvuga gusobanura kuri ako kantu kugira ngo n'undi muntu ufite ikibazo ku bijyanye nuko twaje guhuza bamwe bakaza kuvuga bati wenda ni prank Yago ari muri prank kubw'indirimbo ye njye ntabwo njya nkora prank kugira ngo nsohore indirimbo no mfite imiziki myinshi ku buryo ndamutse nkora prank ngo nsohore imiziki ntabwo ubuse izo mbaraga se nazikura ntabwo izo mbaraga nazibona ngo mbanze ngo ngire aga prank ngo deni nshyireho umuziki ntabwo ibyo bintu mbigira kabisa abakunda ibikorwa byanjye ndabubaha baba ari benshi baba ari bake I don't complain naranabiririmbye mu ndirimbo yitwa Amashaga ndavuga ngo nyuzwe naho ndi sindebe iby'abandi I see some future on me sinshaka guprovinga abantu bapinga ibyo nkora no I'm not complaining ntabwo nshaka guprovinga abantu ngo babone ko ndi umustari babone ko ndi umuhanzi urimba neza no nsohora umuziki kubera ko wabonetse iyo umuziki utaraboneka ntabwo nkusohora iyo ikiganiro cyabonetse gibatamo niba ngo ngiyeyo akazi kabonetse ndagatanga ntabwo ngatanga ngendeye ngo nagombaga kubanza ngo kubeshya abanyarwanda kugira ngo baze kureba ibyo nasohoye rero umusaza janvier ndetse n'undi muntu ufite icyo kibazo ntabwo ari igitutu nashyize kuri kampani kubera ko Marshall turaziranye since tuziranye guhera 2016 niba ntibeshye akiri mu mishinga yo gukora umuziki 2017 hari umushinga twahuriyemo wagombaga kumuhuza we na Eddy Kenzo from Uganda turaziranye ku buryo narayizinze issue y'ikibanza ariko mu by'ukuri ni amakosa nakoze nk'uko nanjye nabyemeye ko hari amakosa nagiye nkora ni nayo mpamvu kano kanya turi kumwe hano n'itangazamakuru hanyuma ku kindi kibazo wabajije ni management ku mikoranire yanjye na uyu mugabo yitwa Safari Agaba is a big champion is a big heavyweight is a big man I call him a big man because he's the one who supported me I met him when I was very stressed when I was very distracted aranyumva amba hafi mu gihe cyo gutegura konseri yanjye uyu niwe wishyuye amafaranga ya mbere yo kujya Camp Kigali uyu mupapa mubona hano yitwa Safari impamvu mwita big champion nuko yakoze ibintu ntigeze nkurebwa n'undi muntu kuva igihe cyose ninjire muri music industry kuva igihe ninjire muri journalism kuva igihe ninjire muri Kigali nta wundi muntu wari wakangiriye impuhwe nta kintu nshakaho hari abangiraga impuhwe bashaka kuntamo ariko uyu mugabo yangiriye impuhwe yishyura amafaranga ya mbere nishyuye venue ya Camp Kigali ahabereye igitaramo abenshi mwarimu hari mwarakoze cyane kunshyigikira uyu mugabo niwe wayishyuye kandi ntabwo yayishyuye angurije yarambwiye ati I've been following you since day one umuryango wanjye ugukunda bakureba bakunda ibiganiro byawe afite abana bakuru afite n'umujene ugiye gukora ubukwe ejo ahubwo ngira ngo araza kugira akanya ko kuza kubatumira bazashobora bazahagere rero uyu mugabo dukorana mu buryo bwa kivandimwe kuruta inyandiko n'impapuro kubera ko ibyo yamfashije mbere y'uko twinjira mu mpapuro biruta ibyajya mu mpapuro kuko icyizere yangiriye akangirira icyizere tutari dusanzwe turi inshuti tutaganira akavuga ati njye nkunda ibyo ukora niyemeje kugushyigikira uyu munsi rero mufata na mukuru wanjye kuko aranduta mufata na brother wanjye nkamufata nka papa wa hano i Kigali kuko mfite umubyeyi umbyara ariko uyu muntu yambereye papa kuko nahise nyubavuga ko nanjye ndi papa we rero nanjye mfite papa wanjye ari i Kigali hanyuma dukorana mu buryo bwa nakwita ubwa partnership ariko iri deep irimo brotherhood more than business more than money more than feelings twebwe turi we are brothers niyo mpamvu ku kibazo janvier yarambajije
araza kugira ibyo we yivugira numu papa mukuru numu papa nuba cyane ariko nanakunda araza kugira ibyo yivugira imikoranire yange nawe rero ni imikoranire ya brotherhood more than anything. Straight kuri we kugira ngo wenda in a few minutes you can answer the question. Sure, sure. Pass me the mic. Manager business is aya gukira. Ni manager muri business ya ariko ufite ukuntu mubanye ngishuti. Okay. Afite uyu mugabo afite company yitwa Softech araza kubyivugira. Iyo company y'shippinga ibintu kuva muri Canada no muri America biza hano muri Afrika by'umwihariko East Africa and West Africa. Hanyuma tukaba dufitanye imikoranire mu buryo bubiri nka Yago TV show. Hari ibyo aza kuvuga agomba gushora muri Yago TV show n'ibyo agomba kuyikoramo hakaba na Yago Ponda n'umuhanzi kubijyanye n'ubushobozi bw'amafaranga kubijyanye no gukora video kubijyanye no kuvuga ngiye ku recording ndirimo ngamubwira ndashaka kujya kwishutingira Dubai akavuga ati budget nangahe ni $10,000 cyangwa $15,000 akareba niba muri budget nyine mu mafaranga hari akaba yayatanga nubwo buryo mu buryo bwa Yago Ponda n'uburyo bwa Yago TV show ibindi araza kubikira. Yeah, na nje kugerageza kuvuga mu Kinyarwanda gice. Right, I would do it in Kinyarwanda, it's fine. So Yago nkuko yabivuze is more than a friend, it's just a family. So we've been together for a while and this is extending further than just a friendship. I'm a senior entrepreneur nabonye ari ngombwa kugira ngo namufashe mu byakora. Fite company Softech Canada, I'm based in Canada and the USA. Fite apartments in East Africa, shipping, local media, internal media and external media. Yago Production is signing up. Impamvu twanze no gufata contract igihe kirekire, we're in partnership with the CBS, it is Canada Broadcasting Corporation. Turi gusigninga with Yago, twamaze gusigninga nabo, we're going to be basically producting everything will be coming from the west basically. Ikinyarwanda kizakomeza kubaho ariko ibiganiro byinshi bizaba biri mu Cyongereza kandi production iva muri Canada basically. Niyo mpamvu twanze gufata igihe kirekire kuko tutarangiza amasezerano amwe kandi umuntu ushaka gusigninga natwe azajya signinga na CBS. So ibindi tuzakomeza gufatanya muzajya mumba na kenshi naho naba nahari ariko umukeneye I'm here to advise him kuko ibyo mukora byose biganisha gushaka amafaranga nima nibeshye ubwo urumva rero nimba bishaka uburyo bwo gushaka amafaranga mbuzi numva ari inshinganyo zanjye kumufasha kuko he's my brother, he's my family. Thank you so much. Murakoze cyane. Stress no washyizeho agapuresha gakeya wizeye ite noneho
Abwo icyo nsubiza ni mu buryo umuntu ashobora kuvuga ko hari umudiaspora wageranye ikibazo na company. Ibyo nabivuzeho ko ikibazo kigoye ushobora kugirana n'umuntu ikibazo ariko uburyo wakoresheje mu kugikemura nibwo buba bugoye. Amasosiyete yose tuzi akomeye ku isi nta nimwe itari mu kibazo n'umukiriya runaka. Iyo ikibazo kibaye raised kigiye hanze, wowe ubyumva ikosa uhita urishyira kuri company kuko niyizwe. Ariko bigiye mu mizi ushobora kumenya niba n'uwo muntu uburana nawe ibyo aburana koko bifite logique. Icyo tubereyeho rero ntabwo ari ukwexpose amakosa yacu nayo umukiriya, ahubwo icyo tubereyeho ni ukwegera umukiriya wagize ikibazo tukamusobanurira. Uwo ari we rero wese mwaba mwarumvise muri media avuga ko twagiranye ikibazo, ibyo byahawe umucyo kandi byarakemutse mu buryo bwose bushoboka. Ikindi yari yakubashije icyo wavuga kuri interview yakozwe ku Isango ivuga ko umuntu adafite icyo ahomba, nibyo nanone nasobanuye ko abantu bukumva cyangwa gushaka kumva ikintu neza, ni byiza ko wumva interuro yose n'ikiganiro cyose aho kugira ngo wumve ijambo rimwe. Nuva ko umuntu wafashe iryo jambo ntabwo yakurikiranye ikiganiro cyose. Icyo twatangaga ni urugero, umunyamakuru yabajije avuga niba twiteguye gushyira Yago mu rubanza muri RIBO. Icyo yabajije niba dushobora kumushyira muri RIBO, ni ukuvuga ko icyo twagaragaje ni igihombo twagira mu kujya mu manza n'igihombo Yago yagira mu kujya mu rubanza. Twese rero ntabwo dufite umwanya wo guhomba, udafite icyo ahomba niwe wajya mu rubanza. Ubu rero nubyitiranye na Yago kandi atagiye mu rubanza twiyunze, niyo ya misunderstanding twakomeje kuvuga. Udafite icyo ahomba yajya mu rubanza. Ariko niba njyewe ntinya guhomba na Yago agatinya guhomba, niyo mpamvu turi hano mu mikoranire. Hari ikindi kibazo cyanjye kiragira kiti nakomeje kuvuga ko turi mu minsi ijana twibuka genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ibi rero ni ubutumwa bari basabye kongera gutanga kugira ngo abantu babyumve neza ko hari imyitwarire ituranga muri icyo gihe, ko hari n'ibikorwa bituranga, ari nayo mpamvu muri Marshallio Estate muri iki gihe mbabwira ko ariyo mpamvu twashyize imbere mu kubakira amazu abatishoboye no gukora ibindi bikorwa by'urukundo, nanatoza abari hano n'abadukurikirana ko tugomba kurangwa n'umutima w'urukundo n'ibikorwa byiza. Arakoze kuri kano kantu n'ubundi asa n'ahatanze umucyo, ngo hari igihe dukoresha wenda rimwe na rimwe imvugo atari uko tubizi cyangwa tutabizi, kuko nitwajya mu mwanya wo kumenya niba ubizi cyangwa utabizi, ariko imvugo ikoreshwa niyo n'ubundi akosoye ni Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ako kantu kagende neza niba yanabivuze uko bitari ni Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, akaba yarivuze ko ari mu gihe twibuka abacu bazize Jenoside. Hari ikibazo cyabajijwe Yago, mu byo dusaba turasaba ko twumvikana ahantu turi, murabona buri wese abajije ntabwo twari. Hari ibibazo mwabajije Yago duhere ku byabajijwe n'uwitwa Patrick, yamubajije kuri ya tweet witwa Fred nawe ayibazaho uburyo agiye gukorana na kampani ngo yaba scammers witwa Virus. Icya mbere yabajije ni icy'agaciro ka contract mu buryo bw'amafaranga, umuyobozi aragisobanura. Hari ikindi yabajije Yago ko ari abantu bamufashe nabi ku buryo yitwaye kandi yari yemerewe impano n'ikindi cyatonze. Yago arabanza asubize ku bijyanye n'icya Patrick. Abazima ngo wanditse iriya tweet. Okay. Murakoze.
nari nabivuzeho ndetse na Marshall yakomeje kubigarukaho ikintu gitumye turi hano kozi yacu shaka kubimaza icyumweru ibayeho cyangwa kwezi ibayeho cyangwa abiri ibayeho ariko kandi mwibuke ko ikintu gitumye turi hano ari ikiza sibyo ra ni ikiza ni ukuba brand ambassador wa Marshall Real Estate ni ugukorana bya hafi na company sibyo kubyo nanditse ngewe mpostinga bira nanditse kuri Twitter mbonero nanze kubisiba kugira ngo batazagira bavanga ngo iki ndashaka kubikuraho nyuma yuko ibi byose bibaye batavuga ngo twatuma duscaminga abantu sibyo kubijyanye n'ijambo yabivuze neza ijambo scam to scam hari igihe abantu baryumva mu buryo bwabo ushaka kuvuga ngo you are scamming people wogahita wumva ko mvuze ngo uri muriba abantu cyangwa urimo uratuburira abantu ariko Marshall yabisobanuye neza ko ushobora kugura ikintu online kuri website runaka barimo kukwereka ifoto cyakugero gasanga ntabwo cyari niba ari akameza wabonaga ari karekare gutubona ni kagufi cyane sana bati none se ifoto nabonaga hari kuri website ikwitandukanye ni na product ingezeho so ijambo scam kugira ngo ndikoreshe mubyibuke ko narapostinze citara ara replyinga ndongera nibwo ijambo scam ryaje citamaze gusubiza impamvu rero ryaje nkimara gupostinga iriya post nakiriye message z'umujama niba ndi ntago sindi buvuga izina rye uri muri leta z'umwe za Amerika arambira ati abo bantu nanjye nakoranye nabo ariko ntabwo mubanze mutega amatwi umuntu ntabwo baruzuza uburyo twakoranye ntabwo baruzi ibisabwa ndangije mu gusubiza cita nari mfite message anyereka ko n'ikirego cye ngo yamaze ngo kugitambutsa uwo muntu ariko nyuma naje kwerekwa mu byumeneza nyuma maze kwegera company maze kuyisaba imbabazi nayo imaze konsa imbabazi banyereka amakosa bankoreye nanjye maze kubereka yo nabakoreye banyeretse uburyo bwose bakoranye mu n'uwo mukiriye nzagusanga harimo gushaka kwitunira kuri company nuko nanjye nari nyituniye nabwiye ngo let's talk reality so impamvu ntasabye imbabazi nuko byari bitarakemuka sinari nagahawe ikibanza sinari nakagize brand ambassador bari batarandamo so rwose ni kandi turimo gukora ikiganiro twabivuze nonese kamera ziri hano zikora iki mwabivugiye kugira ngo bije kugera ku bantu benshi muri buri aho izi kamera wazisuzuguye izi kamera yazisuzuguye umusaza Yego. Abo bantu ni bo ngiye gusobanurira rero. Muhite mubisimbuza uko mugiye kumfata gikurikiye byararangiye twasabanye imbabazi kandi guca bugufi ugasaba imbabazi ni ikimenyetso kindi cy'urukundo kandi ikimenyetso cy'ubugabo nasabye imbabazi company nabo banyereka amakosa bagize nabo bansaba imbabazi uyu munsi turi mu gikorwa cyiza mureke twishimire igikorwa cyiza kuruta ibibi byatambuye the last one uretse gato agaciro ka contract amafaranga iyo rero turi mu biganiro mbwirwa ruhame ijana ku ijana y'ibikubiye muri contract ntabwo bigaragazwa ako kanya ni ukuvuga ko hari details zikurikiraho zishobora gukurikira kuko uyu munsi ntanga urugero niba yago yasinyiye company ku madorari 130 ni urugero ndi kuvuga ngiye kuvuga urugero turaba tugiye gukanga wowe nitugushaka uduce nkaho yankawe yago yaduciye kandi mutari ku rwego rumwe ibi rero ni ibanga ry'uwasinye na company yamusinyishije icyo gucesinga cloud yutanga tombora y'ikibanza icyo kintu cyo gucesinga cloud mwanyemera akabona icyo gisubiza ndaza kumwunganira kubera ko hari amakosa nge nateje kuki mubyirengagiza hari amakosa nge nateje atari buze kwirengagizwa ntaze kwirengagizwa reka dukurikizeho ibibazo bya pundit kandi kugira ngo dukoreshe neza umwanya cyane ko iminota twihaye yarangiye
nitumara gusubiza bino bibazo bya fundi cyane ko nabyo ari byinshi arahita akurikiraho ibiganiro bwite muri bugirane natwe twe twicaye hano muze kutubaza ibyo mutanyuzwe witwa fundi wo ku gihe yabajije ikibazo yago agira ati kuki wishyuje impano kandi warayemerewe icyo wabazaga n'icyo wishyuje impano ikindi cya kabiri yabajije avuga ngo hari abantu bafashe ibintu nka France abafana ndetse n'abakurikira imyidagaduro y'u Rwanda abafashe nk'aho kampani yakoze France yo gutwikira indirimbo ya yago cyangwa se na kampani ubwayo ikaba igamije kugira ngo ikoreshe izina risanzwe rizwi ari yago yungupe views cyangwa se indirimbo ye igira higera na kampani igira higera ibyo muraza kubisubiza hari n'ikibazo cyabajwe kampani kubera iki Marshall Real Estate yahisemo yago icyo ari we yahaye ikibanza ikibazo cya nyuma cyabajijwe manager yambwiye ko yumva ari ikinyarwanda manager wa yago yabajijwe ese aje muri showbiz cyangwa muri management nk'umu investor cyangwa ni manager ikindi abazwa ese afite management skills zijyanye n'umuziki ubwo ko ndetse nakugera uraza gusubiza ukaduhere kuri yago ngira harya ni impamvu wishyuje impano niba ibintu bitarakorewe prank yo kwamamaza indirimbo na kampani ya mama rero kwishyuza impano nongere nkagaruke wenda arako ntari nasobanuye nkuko nibabwiye negere company turaganira dusaba imbabazi kubera ko ntabwo numvaga nkwiye gusaba imbabazi ngiye na company yagombaga gusaba imbabazi kubera ko ari amakosa yari yakoze iyo mpano muvuga ko ntagombaga kwishyuza yakorewe press conference haranamamaza habamo igikorwa cyo kwamamaza murabizi ko kwamamaza bihenda ubwo bibaye ngombwa ko mbabwira utuntu twanteye gukora kariya gatweet siko kugirango tubone n'udutitire nahita mbatamo sasa kampani mwibuka ko yaje muri press conference yari ifiteho banner kampani yaje mu gitaramo izamuka kuri stage itanga ikibanza hari abantu bahise bayizera bavuga ati iyi kampani ni fresh kampani sasa nanjye nashyizemo kari akantu kugira ngo kampani yikangemo ariko bavuge bati VP kuki umuntu tutamuha ikibanza kubera ko baramamaje kandi kwamamaza birahenda imana kandi iranishyuye irishyuye ushobora kubwira ariko yanka wamaye warayibaze so ku bijyanye no kuvuga ngo twari dusikaminga cyangwa ngo twari tuma dutwikira nabibabwiye nyitangira ntabwo ngira ibintu byo gutwikira imiziki yanjye iyo nza kuba mbigira nari kuba narabikoze n'uyu munsi mba nyibikore ibyo byo mubimenye ntabwo ari ugutwikira indirimbo kandi wenda wanabishobora hari ikindi cya nyuma tujya kwa manager ibyo yagomba gusubiza ikibazo cya Frank ubwo na kampani iragisobanura ubwo tukiri aho ngaho kampani igisubize muri aya masegonda make n'ubwo aje n'icyatombora niba idahera ku banyamakuru uhereye ku bari hano ikijyanye na Frank twagisubije ko atari Frank buri wese buri muntu afite uburenganzira bwo kwibutsa ku kintu runaka n'uwibutswa nawe afite uburenganzira bwo kwibuka ko bamwibukije agakora ikigomba gukora ibi rero ni umuco ugomba kuturanga twese ibijyanye na tombora hari uwabazaga ngo ese kuki dukoresha ibibanza aho gutanga amafaranga dukoresha ibibanza kubera ko ariyo product ducuruza nicyo duheraho ibijyanye rero na tombora kuba yahera mu banyamakuru uwabivuze yagize neza natwe twabihaye umugisha buriya turabiha gahunda y'uburyo bizakorwa kugira ngo bigende uko mubyifuza ariko hari ikindi manager ku byo yagiye gusubiza n'ibyo bamubajije nibyo bindi twavugaga ko abantu bose bari hano ni abantu bize ubundi imigabo n'imigambi y'umuntu muri business aba ari politique interieur mu buzima bwe ni politique iyo umubwiye ngo abye expose ni nkaho umubwiye ngo meni ibanga it's okay ndabivuga ariko icyo nshaka kubabwira nuko ufite abakozi bagera 200 mu bihugu bitandukanye ndetse n'ikimenye imenyeza negesa abakozi banjye bose ku commentinga kuri iki kiganiro kujya mu birebere ni ukuvuga icyo nshaka kubabwira ntabwo ari ngombwa ku kintu cyikorera ushobora gushaka umuntu ugufasha kandi ntabwo ari ngombwa niba ufite umukozi ukoropa ko ajya gukoropa kumenya gukoropa dufite fandi CBC iri kwa provinga amafaranga byibuze ageje 500,000 by'amadolari kuri iyo production
no kuvuga production za yago zose zaba ziva Canada. Urumva rero nabwo ari kibazo ngiye ko ngomba kumenya uko bacyana kamera. Hari team ibishinzwe n'amafaranga agenewe kwishyura abo bantu. Sawa. Ikijyanye n'uko washoye muziki cyangwa muri ngiye nashoye ubushuti muri yago. Biba ngombwa kumufasha mu byo numva byose bishobose kuko yago ni Drake wejo kuko ndabizi. So reka yagisubize shita. I'm not sure if you're going to be able to do this. I'm sorry, Nakate, and I'm sorry, Mizina, yeah, Masha Real Estate, let's say, Nayagoko, I was in charge of this. Chagata tu, Nuko, Hari. Ugenda rwatumye abantu benshi basa nkaho batakariza icyizere Marshal Real Estate bitewe n'ibyatangajwe n'umuhanzi Yago Pondat. Murakoze cyane. Mbere na mbere nge nka Emmanuel uje kuvuka umuyobozi wa Marshal Real Estate, ndavuga ko ikibanza twagishyirije Yago mu buryo buri official nkuko twabiteganyaga. Icyo kuvuga ko company yaba yaragize aho igaragara nabi kubera se umuntu wavuga ngo aributsa, ntabwo nibaza ko kwibutsa ari ugusiga isura mbi company. Kwibutsa ahubwo ni bimwe mu muco wakabaye uranga abantu bose, aho kugira ngo ugende umvuga ngo runaka ni umugome, runaka yanyimye ibi, runaka yanyimye ibi, undeba wanyibutsa ukanyibutsa ibyo nakwemereye, niba hari na gahunda protocole zo kubitinza bikaba byakwihutishwa. Ariko niba koko mubyumva ko tugiye kumurika n'inyubako Marshal Real Estate yubakiye umuturage utishoboye mu Bugesera, na statement company yakoze yavuze ko koko ibyo gihe twenda gushyikiriza Yago ikibanza cye, tubihuze n'iyo gahunda yo kumurika iyo nyubako twubakiye umuturage utishoboye mu karere ka Bugesera. Kuba rero bikoreye rimwe, bikorewe rimwe, sinibaza ko twagiye kure y'ukuri, ahubwo nuwaba yaragize uko afata nabi ibyo Yago yavuze, we ubwiwe yavuze ko yasabye imbabazi company, nayo yasabye imbabazi. Ikitabura mu bantu gukozanyaho birashoboka, ariko igikomeye ni uburyo byakemuwemo. Nkaba nifuza ko twaba proud y'uburyo ahubwo ibikorwa bikomeje kugenda neza, n'abakunzi ba Yago nanabashimira ko mu gihe yibutsaga nabo bagaragaje ko bashyigikiye ko koko ya mpano ye twamwemereye yatangwa, kandi bagakomeza bagashyigikira ibikorwa bye, nabo bagakomeza bagashyigikira ibikorwa bya company muri rusange. Okay, gira ngo wenda tukiri kuri icyo ngicyo, uyu munsi tubonye mutanze ikibanza, nibyo hari umunyamakuru wabajije ngo ese kuba mwaremereye ikibanza Yago ni mwaba mwaranze kugitangira wenda ubuntu bikabaho ngombwa ko wenda Yago namwe hari akantu mugomba kumukuramo akaba yaba brand ambassador, kubera ko na Yago ni brand nini akaba yaba brand ambassador, noneho mukabona kukimwa kuko ari amafaranga mwavuze muzamuha arahari cyangwa bikubiye mu kibanza n'amatafari byose. Icyo navuga umuntu ushaka kumenya ukuri kuri ibi ngibi, Yago kugira ngo tumugire brand ambassador ntaho bihuriye no kumuha impano y'ikibanza, kuko babikurikiranye hari amasezerano koko yo kuba brand ambassador akaba n'ikibanza yamurikiwe. Ibi rero ni ibintu bibiri bishobora guhuzwa ku munsi umwe bigakorerwa rimwe, ariko mu by'ukuri bitandukanye. So ibi rero biratandukanye, hari contra nka brand ambassador ukwayo, hari no kumurikirwa impano yemerewe ukwayo. Ibindi nanone abantu twumva impano ushobora impamvu ushobora guha umuntu impano, ngarutse ku muhanzi nka Yago, impano kuyimuha muri press conference twagaragaje ko naramuka yitwaye neza kuri stage tuzamuha impano, kandi twese uko twabibonye yitwaye neza, ari nayo mpamvu nyine twemeye kumuha iyo mpano, ari nayo mpamvu ni impano nyine tuyimushyikirije. Ngira ngo ikibazo cyanjye ni muvunyi kuri 3D. Hari company nyinshi hano mu Rwanda zagiye zihomba cyangwa se zikagenda zigaragara nayo muri societe bitewe n'ibyo zagiye zemera abaturage ntibagende babibona. Uyu munsi wa none biragaragara yuko ibyo mwemeye mwabitanze, ariko se muri iyi periode ibi bintu byari bibayemo nta gihombo company yaba yaragize bitewe n'ibintu byari byatuyitinze
yaba kuri yago ndetse nibyo citari amusubije nge nibaza ko nta gihombo company yagize ariko kibaye kinariho mu baba barayumvise nabi nibyo turimo turakosora waruna bivuze neza ko hari abantu benshi bemera ibintu ntibabitange nibaza ko utakabaye umuco uranga abanyarwanda ubundi cyo wemeye kigomba kuba cyatangwa nyine icyo rero kubyo nari mvuzeho nicyo warubaje cy'umuntu waba warafashe company nabi uyu munsi ayifate neza kuko icyatumye ayifata nabi nuko twari tutaratangiye ikibanza ariko uyu munsi ikibanza tukaba tugitanze ariko nanone nanamubwira ko impamvu koko yatumye dukenera guhuza umunsi wo gutangira ikibanza n'umunsi wo kujya kumurikira inzu uriya muturage ni mu mpamvu z'uko nyine yago twamufataga nkaho ari nayo mpamvu tumugize brand ambassador yago turamufata nkaho turamufata ko ari umwe mu bajene b'urubyiruko nyarwanda bagaragaza ko umuntu yavaha akagera yifashije kandi abigizemo ubushake iyo rero tujya guhitamo brand ambassador ntabwo twapfa gufata buri muntu wese ngo brand ambassador iyo mpano cyangwa icyo kintu twamubonagamo nicyo cyatumye dutekereza ngo why not mu buryo bwo kukangurira noneho urubyiruko n'abanyarwanda umuco wo gufasha tutanamwifashisha noneho akaba ari brand ambassador muri icyo gikorwa niyo mpamvu twari dutegereje kugira ngo contract yiwe tuyinoze n'ubushobozi bw'ibya dusaba nk'umuhanzi tububone hanyuma tubimurike bimeze neza showbiz muyikurikiranira hafi cyane ngira ngo niyo mpamvu mwahisemo nka yago pondati nk'umuhanzi urimo kuzamuka hano mu Rwanda ariko abasanzwe bakurikirana showbiz hano bazi neza ko yaba Chita ndetse na yago harimo akano muri press conference byagaragaye cyane ko banamuhaye na brand ya Chita ayanga kwikoresha kandi abandi bose barimo kuyikoresha turimo turavuga Chita ni PR wa company yawe yago abaye brand ambassador wa company yawe ibi bintu uraza kuza kubihuza gute baraza kuza gukorana gute ibi bintu rero niba mwana bibonye ni byiza ahubwo ngiye nkabisobanura ko mwakagombye kuba mubibona uko bimeze uko bimeze no kuvuga ngo iki iyo dufashe umwanya wo guhuza brand ambassador utumvikana na Pierre niko mwabibonye nge simbizi buri tuba turi kugera mu kirenge nyine cyo guhuza abantu sibyo se so rero niba ikibazo nta kirimo kuko ikibazo akakanya ngewe nibyo nari mvuze ko tubaye turi kubikora twaba turi gukora ibintu byiza uyu munsi ntabwo nge nk'umuyobozi wa company ndi buje ku bibazo bwite bya Julius Chita cyangwa ku bibazo bwite bya Yago ntabwo icyo ndeba ni business so rero muri business twebwe turi kubakoresha no matter what nova ko iyo uri muri business ukoresha impande zombi yaba ari umugore n'umugabo batumvikana urabakoresha kubera ko hari icyo uzibakubyariramo umusaruro reka mbarize mbaze hano mbarize abakunzi ba TV1 muri rusange ndi hano nka virus nk'umunyamakuru ukora showbiz twibanze cyane kuri business ariko ndagira ngo tujye kuri showbiz ho gatoya hari abakunzi bawe bakumenye nk'umuhanzi Marshall Ojeko nibyo harabakumenye nk'umuhanzi ndetse banagukundiraga ibyo bintu hari n'igice kinini cy'abanyarwanda cyari kiri inyuma yawe kuko waba brandingaga uyu munsi wa none twakubonye muri business cyane ariko nk'abanyamakuru ba showbiz ndagira ngo nkwibarize ese umuziki warawuhagaritse cyangwa hari ibindi tugiye kubona ikindi cya kabiri gukorana n'umuhanzi nka Yago umuhanzi uri ku rwego rwiza haba hari ibikorwa uri murategurira abakunzi bawe bifite aho bihuriye na showbiz n'umuziki wawe hagati yawe na Yago urakoze cyane ndahera kuri kisorejeho Yago yabivuze neza ko muri 2017 yarahagarariye proje yanjye nk'umuhanzi yampuzaga na Eddy Kenzo aho rero ntabwo twaba tugiye kure y'ukuri ko nibindi bishoboka ko twabikora mu muziki rero nka Marshall Ujeku ntabwo nagiye kure y'umuziki ariko icyo nshima nanabwira n'abajene nanone bari mu muziki umuziki niwo wamfashije kubona akazi muri company yitwa Marshall Rio Estate so ubu rero icyo umuziki wamfashije gukora uyu munsi nk'abandi muri business nyine ndabitandukanye hakabaho igice cya music n'igice cya business ariko icyo nshima ukomojeho nuko nyine music ariyo yamfashije kuba najya cyangwa nayobora ikigo nk'iki uburiya n'ibindi mbona nyine music ikomeza inkomeza kurebamo ejo hazaza nzakomeza kubikora ngamije ko impuza nanone n'izindi nkuta zitandukanye icyo nabwira abankundiye kuba umuhanzi nababwira ko bakomeza nyine bakankunda mu minsi ishize mwarebye igikombe nazanye nka
nk'umuhanzi uririmba indirimbo gakondo muri Africa ku ndirimbo nari maze gusohora mu mezi abiri ashize. Ibi rero kuri aka kazi nkorera iyi company bintwara umwanya, ariko na muzika nayo irahari, nitugera ku gice cyayo tuzagenda tubisobanura uko bizagenda. Projet tufite aka kanya na Yago ari njyewe nawe ku giti cyanjye ntayo, icyo turimo ni business. Turi muri business nk'ikigo impagarariye, n'abari muri business nka brand ya Yago na Yago TV show, ubu turi muri business bya music nibigerwaho nabyo tuzabivuga. Reka tugu yabaye ku munsi w'igitaramo bavuze ko ari FTN itangiye gutanga ikibanza ni company mukora bimwe na kintu yungabanyije n'undi kuri communication. Icyo nibaza ubundi kibazo suko abantu batagira misunderstanding mu kintu, ahubwo ikigoye ni ukugisobanura. Iyo rero nanone tujya muri business, iyo tugiye muri field ya business mugakora ikintu muri benshi, ntabwo wakagombye kubabazwa nuko mugikora muri benshi, ahubwo wagashimishijwe nuko ugikora mu rwego rutanga icyizere kuruta mugenzi wawe, nawe akakwigiraho nawe ukamwigiraho, ibintu bikaba amagirirane. Rero kuri uko kubyitiranya kwabayeho, nibaza kuba abantu babisobanukiwe. Kampani yatanze ikibanza ni Marshall Estet, ari nayo igishyikirije umuhanzi wagitanze. Kampani iri gutanga ibibanza muri installment, aho umuntu ashobora kugura ikibanza uyu munsi akakishyura mu gihe cy'umwaka, ni Marshall Estet. Kugira ngo abantu bamenye ibyo ari byo nuko bimeze. Marshall hari ubutumwa yagwe yatamukije kuri Instagram, kuri X, kuri Twitter, avuga rimwe na rimwe yandika ibintu bivuga nabi kampani yanyu Marshall Estet, avuze ko uyu munsi atazabisiba, ntacyo bizangiza kuri kampani yanyu. Jewe icyo nibaza nabikomojeho na mbere, amasosiyete yose ariho mu isi ntabwo isi yose yavuga neza, ahubwo ikibazo wakuvuze nabi yakuvuzeho iki kandi wagitanzeho uwuhe mucyo muri sosiyete. So ibyo rero byavuzwe, ibyo abantu bafata nk'aho ari bibi cyangwa bafata nk'aho ari byiza, byose twabitanzeho umucyo. Ariko nanone njye nk'umucuruzi, uramutse umvuze nabi bitari ukuvuga ko nakwibye cyangwa nishe umuntu, bigatuma wowe umenya na runaka amenya hari aho kampani yavuye naho yageze, igisigaye ni ugukiriyaringa uburyo wayimenyemo. Niba koko waratumenye nk'abahemu banze gutanga ikibanza, ubu n'uyu munsi wari ukiri gukurikirana ngo umenye niba koko ikibanza cyaratanzwe kandi kiratanzwe, ubu njyewe nawe tubaye inshuti kubera ko wamenye hari ikibazo ndi guteza, ariko ubu noneho tumenyanye icyo kibazo nagikemuye, hanyuma nuza kumva noneho ibyo nkora bikwinteresa bigushimisha, nawe uraza kuza dufatikanye. Ni naho mera utazabona kino kiganiro akajya kuri Twitter kuri X. Yego yabisobanuye, yavuze yuko ngo wagiye kubisiba, yavuze ko atazabisiba. Yaketse niba utumvise neza, yasobanuye yuko atari kubisiba mbere yuko ibi ngibi biba, ariko kuva byamajije kuba agiye guhita bisibaho none. Kuzere ko agiye kubisiba, hari ukuntu twamufashe, hari n'ukuntu twafashe iriya nkuru yatangaje. Mwizeye mute niba azamamaza ibikorwa byanyu abantu bakabyumva kandi hari uko twamufashe? Uko twamufashe nuko publike yamufashe, nibyo yasobanuye uyu munsi, yavuze ko yasabye imbabazi bitewe nuko mwamufashe, natwe atugaragaza ko twamusabye imbabazi ku butinde bwo kumuha ikibanza kumufata nabi. Ku banyamakuru wavuze yuko bonana ko sinagenda nagutayemo, wavuze yuko natwe hari ibintu utugenera kubera ko tuba turi muri industry kandi nawe niyubamo. Nkubaka kanya hageze nk'umunyamakuru wenda avuga ati ngiye mfite inoti yanjye yasenyise 500 y'amanyarwanda, ni igice cya miliyoni marishanu ukine nayo, akakubwira ati ngiyewe reka aka kanya nyaguhe unyandike umi kibanza ngende mwishyura, wabyemera? Aka kanya niba uyafite uyazane. Baretse nyaguhe mu byumve ngenda yaguha urakimahe. Emi yazane hano tuyobo. Ibyo nibyo turi buze kujyamo mu biganiro, turaza kubijya mu biganiro. Are reka mu bintu yago yanditse kuri X yanditse avuga yuko ngo kampani yanyu ayo iteka imitwe abadiaspora. Ubu ngubu diaspora iri hanze umubwira. Umudiaspora uri hanze afite ubwenge n'ubwonko bwo gusobanukirwa, niba hari ibyo twagaragaje nimpa na yago akavuga impamvu ibyo byose byabayeho, ubu yasobanukirwa. Icyo nasobanuye ku ijambo ryitwa scam cyangwa guscaminga umuntu, ni mu buryo ushobora kumubwira ngo gura iki kintu ariko final icyo kintu ntagihari, cyangwa se nyishyura iki kintu ariko icyo kintu ntagihari, nawe kandi wishyuwe ayo mafaranga ugahita uburirwa irengero. So rero niba mu diaspora koko akeneye serivisi za Marshall Estet ni company ikorera mu Rwanda, ifite ibyangombwa byemewe, ifite adresse zizwi,
mu ntara zose zigize igihugu mu miji yose igize igihugu Marshall Estate ifite yo branch ibi nanone abantu baze kubitandukanya umu diaspora ukeneye service za Marshall Estate niba akeneye kugura ikibanza ikibanza ntabwo ari umuyaga iyo ugiye kugura ikibanza ushobora kukibona kuri social media nibyo ukavuga uti ndagera n'umwanya wo kugisura either ukohereza umuvandimwe uhari cyangwa se indi ntumwa cyangwa se natwe ukavuga uti mumpe umukozi wa company wajya aka kanya live tuvugana akinyereke hanyuma nyereke n'ibyangombwa by'icyo kibanza koko ibyo byose rero bihari nta mpungenge ziba zihari mu kugura ikibanza ikiyongeraho ni ukureba niba ibyumvikanywe ku mpande zombi byubahirijwe ibyumvikanywe ku ruhande rw'ugurisha no ruhande rw'ugura ibyo byose mwarangije kubyumvikanaho ibintu byose biba byabonye umucyo ikindi namaraho impungenge aba diaspora ubu muri Marshall Estate twashyizeho urwego rw'amategeko ruri hagati ya Marshall Estate n'umukiriya ugiye kugura no kuvuga ko urwego rw'amategeko ruraproteja company ruproteje n'umukiriya mu gihe rero hari ikintu giye kuri questinga muri Marshall Estate tukaguha contract draft urayisoma nubona byose biri clear urafata umwanzuro wo kwishyura nubona byose bitari clear uravuga uti reka mbe nifashe ariko igikuru umuntu kugura service za Marshall Estate nkuko nabivuze nubudasa bwa service dutanga uyu munsi uri bunyomoza nyomoze nta company nimwe iriho mu Rwanda ishobora guha imi kibanza nkuko tukimwemereye ngo nishyure 500 andazaje yishyura buri kwezi ibi rero ni product nshyashya Marshall Estate yazanye ku bufatanye n'ishoramari dufite mu Rwanda no hanze y'u Rwanda ariko rigamije guha ubushobozi abanyarwanda ko kwizi ni service nyine zigenewe abanyarwanda nanone nitureba urwego igihugu kiriho mu iterambere turatera imbere n'abaturage twiyubaka turiyubaka tugura amazu tugura ibibanza kuko niryo shoramari rigezweho niyo assets itanga icyizere ejo hazaza ugiye gutanga rero iriya nzu dusobanura kuri uramu turage n'ubundi ariko bisobanuye mu Bugesera abisobanuye mu Bugesera aho tugiye kwitanga ari ikibazo no manje ati maze genocide yakora abatutsi mwaka w'1994 iryo jambo hari ukuntu turi kuri kosora turi mu bihe byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri nyine nayo mazu umuturage mwamuhisemo gutenga amashari muri gufatanya wenda n'izihenze ku buyobozi mugiye kujya mu Bugesera no mu gitanga wenda hari abantu batari bushobore kuba bahagera Marshall muzajya mubura buri ngaruka mwaka wenda cyangwa se icyo nshaka gusobanurira abantu ubundi ibi bintu bita gufasha mu muco nyarwanda tumenyereye ko ari ibintu bitaba expose muri media ariko nkuko twabitangaje ku kiganiro ku isimbi umunsi Sabe yamurikaga inzu nanone twatashye yubakiwe umuturage utishoboye mu karere ka Kamonyi ibi turabikora kugira ngo dutoze abato n'abanyarwanda umuco wo gufasha ibyo rero tuvuga ngo kuboko kw'ibumoso ni gukora igikorwa cyiza ngo ntuza ikubiri ibi rero njyewe ntabwo nemeranya nabyo kuko amaboko yombi agomba kubimenya ukuboko kwabikoze kugatoza no kutabikoze kubikora ibi rero iyo tuvuze rero Marshall Estate turimo turafasha abaturage ibi ni ibintu byagombye ubundi gukorwa n'amakampani yose ari mu Rwanda cyangwa se n'abandi bantu bafite ubushobozi kuko twese mu iterambere iyo nzamutse nka gusiga ntabwo mba nteye imbere ikizema nuko twazamuka twese bikanoroherana kunganirana mu bitekerezo ibi rero nibwo buryo tubikoramo ibi tubibara ku nyungu Marshall Estate yinjije mu gihe runaka tuzajya dukuraho percentage runaka igaruke mu buryo bwo gufasha societe kubaka societe yego hari ikibazo cy'amatsiko nagize ni Just Media TV ese muvuze ko mugurisha ibibanza n'amazu ese na amafaranga angahe fatizo kumuntu ushaka kugura bitewe n'ufite make cyangwa menshi tube rero niyo challenge twakuyeho nizo nzitizi twakuyeho muri Marshall Estate kuri buri muntu wese ufite ikitwa amafaranga ari liquide twegere tuganire ubu ngubu ibibanza dufite biri affordable aka kanya dufite ku isoko no kuva kuri miliyoni 2 n'igice kugera ku mamiliyari tutazi amazu dufite ari affordable aka kanya no kuva kuri miliyoni 15 kuzamura kugera ku mamiliyari tutazi ibi rero ntabwo bishobora kurimita umuntu ufite miliyoni imwe n'igice ibihumbi 500 cyane ko twavuze ko icyo kibanza none ushobora no kwishyura make muri installment n'inyubako nanone ntabwo bishobora kuguca intege kuko ushobora kuza tukagirana uburyo twumvikana indi service muri Marshall Estate ntabwo tugurisha amazu n'ibibanza gusa turanubaka tugakora na service zose zijyanye n'ubwubatsi abantu bose bakeneye kubaka amazu yabo bwite
iyo umuntu agiye kubaka ntabwo ari ngombwa kuba ufite miliyoni 50 icyarimwe uzicaranye. Ushobora kuba ufite aya fondasiyo make make ukagenda uyabona buri kwezi. Iyi sisiteme twayishyizeho aho tuzajya dufata kamera iri live twayishyira kuri site tugashyira screen muri office itunetworkinga nawe aho waba uri hose mu mpera z'isi ku buryo niba turi kukubakira umunsi ku munsi ureba inyubako yawe ahigeze. Ese ntabwo mwamushyira mu bitewe n'amafaranga umuntu afite, ntabwo mwamubajyana mu cyaro cyangwa ahandi hantu? Oya, mu cyaro naho tujyayo no mu mujyi tujyayo. Ibi rero dushobora kujya mu cyaro cyangwa mu mujyi bitewe n'amahitamo y'umugisha. Reka tugushimire cyane. Ari